ni miti yo kwa muganga bakunze gukoresha muri laboratwari cyangwa mu bindi bisanzwe imiti nyibona nyihawe na bamwe mu baganga b'abaraborante cyangwa n'abandi bantu bakora kwa muganga bafite aho bahuriye no n'ibyo kwa muganga noneho nkayitanga mu mavuriro ya privé ama dispensaire ama clinique ya privé inyungu zawe nize inyungu zawe baguha imiti nize iyo miti bayimpaye bayima ku giciro runaka nanjye nayigurisha muri ayo mavuriro hakagira ikiyongeraho nimba bampaye nk'amateste ya HIV bakayimpera ibihumbi umunani nanjye iyo nyitanze kuri clinique cyangwa kuri dispensaire nitangira ibihumbi icumi ubwo nkaba afiteho transport y'ibihumbi bibiri maze iyo kingana icyo ukora ibibintu ibi bintu nabitangiye 2017 mu kwa 12 wari uzi se ko binyuranyije n'amategeko ntabwo nari mbizi kuko iyo nza kumenya ko binyuranyije n'amategeko sinari kubikora kuko nubwo ngubwo njya gufatwa umwe mu bampaga hari ibyo yarampaye noneho hari n'undi wari untumye mu mujyi kujya kumurangurira ko bimwe nabihabwaga na bamwe muri abo baganga bimwe nabihabwaga na bamwe muri abo baganga ibindi nkaba nabigura mu madepo farumasitike nkabishyira ayo ma clinique cyangwa ama dispensaire bifite na facture mu bintu waba waraguze harimo no gutuma bakoresha bapima covid-19 ejo bundi umwe mu bampaga yambwiye ko afite amateste ya covid-19 arambwira ngo nzamushakire umukiriya noneho ko hari imwe muri clinique nari naraganiriye n'umukontabure wabo wajyaga ungurira ibyo byanjye bisanzwe yambwira ko bo bayipima namubwira nti nanjye ninzibona nzazikuzanira ubwo rero uwo muntu yaje kuzima azimana n'ibindi yarasanzwama mbijyanye rero mbimushyiriye ngo nabyo abingurire nibwo babifashe bitaramugeraho waje gufatwa ute rero gufatwa navuye gufata ayo mateste ya covid ari kumwe n'amateste ya hepatite B ari kumwe na n'imiti bita norestera bakoresha muri PF baboneza noneho njya mu mujyi kugura n'ibindi nari njyanye ku rindi vuriro ariko riri Kimironko kuko byose nari mbijyanye Kimironko nibwo nasigiraga igikapu umumotari nababwiye ati fashe iki gikapu nzane indi miti y'ibantumye ngiye kuyifata hano muri farumasi ndaje tugende ndagenda mfata iyo miti bari bantumye muri farumasi yitwa rabu kiti ni widari naguze amakite abiri nyishyura 2016 bamana fagitire noneho nje wa mumotari arambwira ati ko moto yanjye bayifashe uri hehe ngo nguhe igikapu cyawe namubwira nti ndi kuza ngwino unsange muri gare umpereze igikapu ubundi ukemure n'ibibazo bya moto yawe nibwo rero twahuraga ampereje igikapu bahita badufata ati hano harimo ibiki bitamubwira ibyo ari byo bati se mubikuye hehe ndamubwira yuko hari umwe mu baganga ukorera kuri Centre de Sante ya Muhima wari ubimpaye kubera ko yarambwiye ngo mu gitondo nze kujya mu rugo mfate iyo miti njye kuyimutangira
ubwo mu kujyayo kuyifata niko nibwo nahise afata niyo gahunda yo kuri burangurire iyindi dispenseri iri Kimironko iyo miti nari ngiye kugura mu mujyi ubwo nagira ngo ngendere rimwe mukuza rero kuyifata mu mujyi yo nari ngiye kurangura mvuye kuyirangura nje gufata igikapu ngo ndebe n'ikibazo mu motari yagize nibwo bahise badufata batujyana kuri station yo mu mujyi ya polisi sobanura ko ibintu bimeze ubundi batujyana kuri station ya Rwezamenyo noneho bajya bambaza bati uretse uno muganga wo kumuhima nta bandi bantu bajya babiguha cyangwa se abandi bantu ubigurishaho niko kubabwira rero abandi bantu natwonero batubwi ibande wabishyiraga n'amaklinike n'amasafe niko kubabwira ko hari umulaborante witwa Boneri nawe umpa akorera hewe akora kuri dispenseri ramuka iherereye ni mu nce za Kagugu mbabwira yuko hari n'undi mumama witwa Florida ukora kuri babwira ko hari n'undi mumama ukora kuri dispenseri Pierre muri Banyasha babwira yuko hari n'undi muganga ukora kuri poste de sante yari ya Kicukiro ikaremburi ubwo ngubwo bamwe muri bo rero ejo bashoboye nabo kubafata turi kumwe ahangaha hanyuma watuguza ngahe wewe wumva guze kutugurisha ngahe izo teste za Covid yari yambwiye ati nibura genda ashakamo 40,000 ubwo nibaguha ari hejuru yayo wenda baguha 45 cyangwa na 2 ubwayo nayawe ubwo rero kuko twari tutarahura n'uwo mbishyiriye ngo tudiringe nari ntaramenye igiciro ari bumperewe yari amateste 15 wari umaze igihe kigana gite ucuruza ayo mateste ayo mateste yo ni ubwa mbere yari ayampaye ni ubwa mbere yo yari ayampaye amazina yanjye nitwa baca mu Rwanda n'isati baca mu amazina yanjye nitwa baca mu Rwanda n'isati hano yari nko kugurisha imiti bitemewe wayigurisha gute kuyigurisha uburyo batemewe muri farumasi mwaba gasa mwabyumvikanye n'ubuyobozi cyangwa n'igitekerezo wagize ubwawe n'igitekerezo nagize kuva ryari bavuga ngo bino bintu two duteste nyina kuva mu kwa mbere ubu nibwo nari nongeye kubikora mu kwa mbere warabikoze urongera urabikora ubu ni ubwa kabiri nari mbikoze yavaga muri stoke kubera yuko njyewe ndi support staff cyangwa manpower wa Gasabo DP uvuga ngo iyi miti je nitwe tuyipakurura n'ama centre de sante cyangwa ama poste de sante aza kurangura kuri farumasi z'uturere ngira uruhare mu kubafasha kuba nategura iyo miti tubapakingira ni muri urwo rwego rero kubera ko umuntu aba afite experience mu kumenya ngo uyu muti witwa gutya ariko si byo neze ntabwo negeze naniga imiti ariko gusoma nkaba mbizi nkamenya ngo uyu muti ni uyu ariko ntazi icyo ukora ubwo ngubwo kubera yuko abo bantu babiri nabihereje umwe wo kuri Ramuka n'uwo nguwo ukora ku ivuriro ryo muri Banyahe nibuga Saint Pierre bazaga gufata imiti iwacu ariko imiti bazaga gufata nta igurishwa irimo ni imiti yo kuboneza urubyaro iyo bita amadepo n'ibindi byose nashatse gusobanura ariko niyo kuboneza urubyaro noneho baraza bakaza tukabahereza imiti bakagenda noneho ukuntu byagenze umwe yaraje mu gihe turi gucekingana hari ukuntu abasitowa manajya batwizera twebwe abamani pawa atubwira ati cekingira uwo muntu kubera ko nitwe tuba twabiteguye tukajya aho tuba twabirunze tukagenda tukabacekingira tukabipakinga mu ntuza mu makarito deni bagagenda noneho mu gihe tumaze gucekinga arambwira ati se nta kuntu utu tuntu runaka muratugira amubwira ati utwo tuntu turatugira kubera ko njye ntabazi n'igiciro cyatwo
arambwira ati se watunshakiye ndamubwira ati se nangahe kuko nk'ubwa mbere ntumuhereza nta kicyo twagize tugira kuko yarambwira ati wereka agende ndakubwira igicoro ukuntu babihagaze aragenda ubwa mbere anyoreza amafaranga 20 nari muhaye determine cyangwa kongo testeza utone 10 ntimuhu bwa mbere utone 10 pièce 10 ubwo ni igihumbi kamukaba kari mu ijana noneho nitwiki dutwira teste za HIV ubwo ngubwo kubera ko hari baza gufata imiti bakirenza nk'ukwezi bataragaruka bitewe na raporo baba bafite urumva kuva mu kwa mbere nge nari narongera kumubona ndaho ngaho noneho uwo mudamu nawe wakorera wo kuri CPR nawe abe amugera muri ubwo buryo we namushakiye utwo bita bandelete za glycemia turadupima isukari ko namushakiye ndatumuhereza nawe ubwo yatumye umumotari rero kubera ko yambwiye ngo ntagahari yatumye umumotari ndaza ndatumuhereza kuri telefone arambwira amafaranga araza kuyanyoherereza ubwo umumotari mukoza ubwo bahise bamufata nanjye ubwo mbonera aho ngaho umumotari avugana dukuye nka turiya twa Covid ni nawe wadutanze oya nge nicyo nabahaye ni izo teste za HIV na bandelete za glycemia umaze nko kubikuramo amafaranga angana iki kuva bitangiye nababwiye ngo nge nabitangiye mu kwa mbere urumva nk'uko byagenze gutya nyine nari ntarishyurwa aho ngaho bwa mbere ho yampaye 20 uwo mugabo nahaye niwo muhaye 20 uwo nguwo kuri dispensaire Saint Pierre wo nari ntumuhaye bwa mbere urakoze cyane ngira ngo mwese nk'uko mubibonye cyangwa murimo kubibona hano abantu twafashe abantu bakora ibikorwa mu by'ukuri umuntu yavuga ko bigayitse cyane kubera ko ibintu by'ubuvuzi ni ibintu ubundi bikorwa n'abantu b'abaprofesiyoneri ba kwizera twese iyo tugiye kwa muganga iyo tugiye muri farumasi gushaka imiti tuba twizeye ko iyo miti cyangwa se n'abantu bagiye kutuvura bafite ijambere ubunyangamugayo ubunararibonye kandi n'ibyo bakoresha bifite ubuziranenge kuba rero hari abantu bakorana mu gutuma ubwo buziranenge bw'imiti bupfa ndetse n'ubuvuzi bugera ku baturage buhungabana urumva ko ari ikibazo gikomeye kigira ingaruka kuri twese aba bantu rero ni abantu bigenga bafite za farumasi bafite za dispensary bafite za clinic zigenga bakorana n'abo muri leta cyane cyane nk'uko mwabyumvise ko muri za aho babika imiti naho bapimira basuzumira muri za laboratwari bakanyereza ibipimo byakabaye bikoreshwa ku baturage mu mavuriro ya leta bakabijyana mu bigenga mu by'ukuri bagamije kujya kubera ko muzi ko muri leta abantu bishyura amafaranga make bishyura amafaranga make kubera mituelle de sante kubera na nuko leta nyine yorohereza abaturage bayo mu buvuzi mu gihe mu yigenga hagamijwe urebye ukurikije icyo turimo kubona uyu munsi ahangaha umuntu yabona ko ababikora mu by'ukuri bagamije inyungu gusa batagamije kuvura abanyarwanda cyangwa se kubaha serivisi zifite ubuziranenge ibi rero ni ibintu rwose dukomba gufatanya twese ari twebwe turi muri mu gucunga umutekano cyangwa se gushyira mu bikorwa amategeko ari namwe b'abanyamakuru ari n'abaturage bandi b'abagizi ba neza muri rusange dukwiriye kwamagana kubera ko ibi byangiza ubuzima bishobora no kuvamo n'impfu mu by'ukuri z'abantu kandi abantu iyo batabimenye ntabwo bashobora kubyirinda kuba bikora itegeko riteganyije babite aba twebwe nka polisi icyo twakoze dufatanyije n'abaturage cyane cyane nk'uko mwabyumviye bo muri abatahuye aba bantu twanashimira cyane dusanzwe dukorana kugira ngo baduhe amakuru twafashe abanyabyaha tugiye kubashyikiriza urwego rushinzwe gukora amadosiye Rwanda Investigations Bureau cyangwa RIB hanyuma ikuri irebe bitabo by'amategeko bya byose urabona ko harimo kunyereza umutungo wa leta harimo gushaka gukora ubuvuzi mu buryo butemewe barareba icyo amategeko ateganya mu bitabo by'amategeko hanyuma bakorera amadosiye bazashyikirizwe ubutabera ibyaha ntabwo dukunze kubibona mu by'ukuri n'ibyaha kuko urabona ko ibyaha byihariye ku ibintu byo kwiba imiti ubundi imiti ni ibintu abantu bazi ko bigira bikorwamo n'abantu b'abanyamwuga cyane ubutumwa twatanga cyane cyane ni ku abakozi ba leta bakora muri sekiteri y'ubuvuzi
yuko rwose bagomba kwisubiraho bakareba bakareba bagenzi babo bakaba buri muntu akabirisho rya mugenzi we kuberako bashobora kuba harinjwemo n'abantu badafite ubunyangamugayo kandi byagira ingaruka kuri bose nabo barimo nuko nta muntu utivuza ari nuvura nawe agera aho akarwara akajya kwivuza na bene wabo n'abana be n'abo bakomo n'abamukomokaho nabo bagera aho bakajya kwivuza so ni byiza rero ko abantu bose bakora imyuga ifitiye rubanda kamaro bisubiraho bakareba ko bose koko bakora bakurikije mahame cyangwa se principes zigenga iyo myuga kugira ngo baturinde twese nk'abanyarwanda kandi nabo birindira yego cyane dusanzwe turi muri igikorwa cyo kureba kugenzura abantu bakora ibintu bitajyanye n'ubuziranenge cyane cyane mumaze iminsi mwumva ibintu by'abantu bafata nk'amasukari bagashyira mu buki cyangwa bafata ibindi bintu nk'ibyo tumaze iminsi turimo kubikora ubwo nibi rero bigiyemo nubwo n'ubundi dusanzwe dukora hari amaoperasiyo ajyaba yo kureba abantu bacuruza imiti itujuje ubuziranenge ariko ubwo tugiye kureba cyane cyane dushakisha amakuru ajyanye n'abantu bakora muri profesiyo y'ubuganga no gutanga imiti batubahiriza amahame ya kiganga kugira ngo ibi bintu bicike mu Banyarwanda kuko muri sosiyete nyarwanda kuko nk'uko mubibona ni ibintu biteye impungenge.